igice twahariye ubuzima mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Kurikira impagarike menya uko wakwirinda indwara ndetse n'uburyo warwanya igwingira ry'abana, bityo tububakire ejo hazaza heza. Byose murabigezwaho n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana NCDA. Leta y'u Rwanda ifatanyije na Minisiteri y'Ubuzima ibinyujije mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC batangije ubukangurambaga bwiswe iminsi igihumbi ya mbere y'ubuzima bw'umubyeyi, bugamije kurwanya imirire mibi muri kiriya gihe kiba gikomereye umwana. Muri ubwo bukangurambaga abaturage bakangurirwa guhindura imyitwarire kugira ngo bateze imbere imirire myiza y'ubuzima bw'umubyeyi n'ubw'umwana. Iyi minsi igihumbi ya mbere y'ubuzima itangira umwana gisamwa kugeza agejeje ku myaka ibiri. Ubu bukangurambaga bwiswe iminsi igihumbi ya mbere bukaba bwibanda ku babyeyi bombi. Reka tujyane muri ubu bukangurambaga maze tujye mu karere ka Karongi. Njye wabategura iki kiganiro kandi nkaba ngiye kukibagezaho ndemiriye ne Kayitesi. Bahayikaze nitwa Rwakana Joseph Sebineza, nkaba ndi umukozi wa RBC. Bya bindi bitunga umubyeyi ubundi muri cyagiye atwite ni nabyo bibasha gutunga wa mwana. Iyo rero atabonye yandyo ihagije kandi yuzuye, wa mwana we azagira ikibazo ari muna ntazabone ibimutunga. Noneho cyagiye yonse umwana nanone biba bisaba ngo abone indyo ihagije kandi indyo yuzuye kugira ngo arusheho kugira ubuzima bwiza, noneho bimuhe gutanga ya mashereka ahagije ku mwana we. Siko bimeze? Niyo mpamvu rero ibyo bice by'abantu babiri, ni ukuvuga umwana n'umubyeyi, ari umwihariko bagomba kwitabwaho byihariye kugira ngo barusheho kugira bwa buzima bwiza. Noneho rero ku mwana, ngarutse ku mwana, ubundi bushakashatsi bwagaragaje ko umwana agira ibibazo by'igwingira mu gihe atari yarenza imyaka ibiri. Aho niho tugomba kwitaho, niryo pfundo ry'ubuzima bw'umwana. Mu gihe atari yuzuza imyaka ibiri tugomba kumwitaho bihagije kuri yandyo, kuri ya mashereka, ndetse no kumukingiza kugira ngo tumurinde rya rwingira. Iyo aho ngaho abayemo akabazo gato ko kutamwitaho bihagije ahita ajya muri ya migwingire, kandi ingaruka z'imigwingire ntabwo tubasha kuzigarura yarengeje ya myaka ibiri, biranga pe umwana akazagira bya bibazo by'ubuzima bubi. Hanyuma rero ikibazo cya gatatu ari nacyo cya nyuma ntekereza, ni izihe ngaruka tuzi? Bamwitwa niwe muto na Angelique. Ni izihe ngaruka? Ingaruka ku mwana wagwingiye mbere y'imyaka itandatu cyangwa mbere y'amezi atandatu cyangwa se nyuma yayo ku babyeyi batamukurikiranye neza, nibagiwe nuko na papa w'umwana ashobora gukurikirana na madamu we bagakurikirana wa mwana kuko baba bafatanyije kumubyara, abafite amahirwe yo kuba bari kumwe. Ni ukuvuga ngo ingaruka yayo umwana mu kugwingira arwara bwaki. Indi ngaruka ni ukugwingira nakure nave kuri santimetero ntabashe gukura, no ngo usange igihagararo cye kijyanye n'imyaka ye. Iyo ni iyindi ngaruka rwose nabyemeye. Hanyuma bikabyo nawe natwereke natubwire nawe mu zindi ngaruka nk'ebyiri ku mwana wagwingiye. Nitwa Nzayisenga Karisti. Yego. Abenshi banzi ku izina rya Bikabyo originale. Ku mwana wagwingiye ashobora kugwingira mwikura ndetse no mu bitekerezo. Ni ukuvuga umwana wagwingiye ntashobora kujya ku ishuri cyagiye mubona ko agejeje igihe cy'imyaka itanu cyangwa se itandatu ngo abashe gutsinda cyo kimwe n'umwana utaragwingiye. Ikindi nashakaga kongeraho kugira ngo tube hafi cyane cyane abana bacu, ni uko tutagomba kubiharira abamama gusa, ahubwo natwe abapapa tukaba hafi ababyeyi igihe batwite. Ndetse hari n'uburyo ushobora kuririmbira umwana uri mu nda ukamukorera icyo bita ubuguriguri. Igihe nk'umudamu wanjye yaba atwite nkajya negera no kunda nkajya mubwira reka nihoreze umwana, reka nihoreze ikibondo. Ubwo rero umwana ukajya umuririmbira ari no mu nda, icyo gihe agira imikurire myiza kandi ukarinda umugore imirimo ivunanye
ntuyimuharire igihe ubona ari mu gikoni imirimo imwe n'imwe ukayimufasha niba nta mazi ahari ukaba wanyaruka amazi ukayazana niba nta nkwi zihari ukaba wazishaka ndetse no mu gikoni byaba ngombwa kenshi na kenshi ukajyayo uri umugabo kugira ngo urinde wa mugore utwite imirimo ivunanye kuko umwana atangira kugwingira agisamwa Iyo umwana gaburiwe neza kuva akiri mu nda ya nyina no mu myaka ya mbere y'ubuzima bwe bumuha intanga ikomeye ituma akura mu bwonko agakura mu gihagararo akabaho neza akagira ubudahangarwa bw'umubiri bukomeye kugira ngo ababyeyi barusheho gusobanukirwa no gutegura indyo yuzuye hafashwe ingamba zitandukanye zirimo ubukangurambaga Iki kigo cy'igihugu cy'ubuzima mu Rwanda RBC kikaba cyarahisemo gukoresha uburyo bwo kwegera umuturage ahatuye ariko bakibanda mu turere dufite umubare munini w'abana benshi bagwingiye turacyari mu murenge wa Rubengera uruhare rw'umugabo ku buzima bw'umubyeyi ni inkingi ya mwamba muri ubu bukangurambaga abagabo nabo bahabwa ijambo ubwo no kuvuga tumaze kuronga atangiye gukuraho ibyo ku mutwe kubera ko buriya biriya hari igihe biba biriho imyanda myinshi aratonoye arimo aratonora kugira ngo dutunganye igaburo rya saa sita tubanje kubitera imbaraga tugiye guhita dukurikizaho noneho ibirinda indwara ubwo tugeze ku birinda indwara dufashe karoti twabanje bitera imbaraga dukurikizaho ibirinda indwara noneho tugiye gufata ibyubaka umubiri ibyubaka umubiri ntago ari ngombwa yuko duhita dukoresha icyarimwe n'ubunyobwa dushobora guhita dukoresha indagara hari abazita indagara hari abazita injanga hari n'abazita isambaza ubwo ni ukuvuga ngo turangije rero gukoresha ibitera imbaraga ibirinda indwara n'ibyubaka umubiri turarangije ubu tugiye kubiteka ubwo ni ukuvuga ngo imbabura yamaze gufatwa isafuriya iri ku ziko ibyo kurya twabitunganije twabironze twabikoreye isuku nicyo tubitekamo nacyo twagikoreye isuku noneho agiye gutangira guteka mukanya ni muhumure turarya biraba bihiye twamaze gutunganya ibitera imbaraga ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara birimo kuziko ubwo ikigiye gukurikiraho no gushyira ibyo kurya ku meza nitumara gushyira ibyo kurya ku meza ikiba gikurikiyeho tumaze kurya turarya n'imbuto kugira ngo tubashe kugera imikurire myiza ifunguro ryacu rero tukaba turiye indyo bitunganije murakoze tukaba tubonye indyo yuzuye dusubikiye aha mbibutse ko tumaze kumva ubukangurambaga bwo kwita ku mwana kuva gisamwa kugeza byibuze ku myaka ibiri mwumvise ko ubukangurambaga babugamije guhindura imyumvire iyo bukozwe neza ni ishingiro ryo kurema umwana ubereye u Rwanda rw'ejo hazaza Nje mwabanye muri iki kiganiro ndemiriye ne Kayitesi naho buta Igice twahariye ubuzima mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi kurikira impagarike niko wakwirinda indwara ndetse n'uburyo warwanya igwingira ry'abana bityo tububakire ejo hazaza heza byose murabigezwaho n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC n'ikigo cy'igihugu gishinzwe umukuru n'abakurengera umwana NCDA